Mukamuso. Karame. Ubu turari ibi byuma ni ibyo ugenda nyine ukavugana nabyo bikagira Ariko ni byiza. Ni byiza. Banje birashimishije. Hello. Kubitaye impuhwe. Kubatita hello. Waramanza umanura ikirahure, Karo. Hajya bakimanurira hewe? Ukimanurira iburyo. Kandi wowe wicaye iburyo, Mukamuso. Ubwo rero ni ibumoso. Oh, okay. Hello, Mukamuso. Karame. Ubundi ushaka kurya iki? Nshaka agatoki karimo inyama zo mu nda. Umvaye muko, Mukamuso, nashaka agatoki karimo untuza utunyama two mu nda. Excuse me? What are you guys talking about? Mukamuso. What? Uri kumva ibintu ari kuvuga? Ariko Mukamuso, What? uri kuzarama iki uwo witeguye va tukagenda? Koze nzariye hese, nasoje kwitegura, Karo. Cyangwa ntagushonje, Mukamuso? Oh, mbujijwe n'ibigusonze kuko ariko mfite ikibazo cy'uko erega ziriya resitora z'abazungu sinzi ko urashobora kuzivugiraho. Ntazivugira, Mukamuso. Ntuzi kugira ngo ni inshuro ya mbere ndangiye muri ziriya restaurant z'abazungu. Wowe njyewe mfite n'ikibazo cyo kugenda ndashonje, ariko ibaze kugenda ukabona ibiryo ukarinda usohoka utariye, Karo, kubera ururimi. Ariko Si ikibazo. Mukamuso, uzi ko unkinisha? Uzi ko nje bari abagafishi n'abakarekezi bose ndambafata gutya nkabajyana muri restaurant, nkabicaza, nkabavugira Icongereza, bose bakicara bakajya bagahaga, nange nkicara tugasohoka tugataha. Uzi ko unkinisha? Batari jewe ariko, Karo. Nose Mukamuso, Ni iki? ku cyumweru cashize ntabwo uzi ko mwese mwazushatse mugatura nje n'abakarekezi n'abagafishi twagiye? Mwagiye mu isururu. Ntabwo ari imisuru, Mukamuso. Ya, Twagiye. ye. Nose ntabwo naje no paze nigeze njya. Waje waza, ariko mwari muvuye kwa Nyirarukundo. Reka, Mukamuso, ni ukuvuga ngo twavuye mu rusengero, twatashye n'amaterano atarangiye, tuvuga ati kadusoge tujye kurya, inzara yaratwishe. Ndabajana, tuzubona ko hari resitora uvuye hariya ku rusengero ku muhanda inyuma. Ndabajana, Mukamuso, ndabicaza, ndababwira Icongereza, twaragiye, twavuye mu ndohaze gutya n'abazungu baradukunze, nta nubwo twanishyuye, Mukamuso. Oh, Karo, sinkwizeye nje, ndumva wowe ugenda agasigara n'ubirya nanjye unsigire. Usigara, Mukamuso, tungirishe no gukubita urushi rw'amatwi kayamena tasoni. Nyagasani, n'ubundi amatwi abamwe imbere, ibi ni ibibabi by'amatwi ntushaka kuyakurura. Mukamuso, Ni iki? ibintu naguteguza icyumweru kirashize, nabwo yatinda gusohokana muri resitora y'abazungu, ubu ngo nibwo ugiye kumpinduka koko? Akoze naguhindutse he, ko ari ikibazo cy'uko nta mwana uri hano, abana bari ku Ariko ishuri? uzi ko nanze kujya mu gitondo, Mukamuso, nanze no kunywa igikoma, nkavuga ati nze kugenda nshonje mbone ko nza kurya ibintu byabo mbipakise byuzuye. Aho nyumvira ako kantu wishireke ingeso mbi. Oya Mukamuso, mbakubwire mbanduze tugenda, ahubwo duradudura amasaha yanagiye, abantu barisonzeye. Tugenda ariko Ngwino ntiwishireke tugende. ingeso. Oya. Kumva ngo Tugende, abantu Mukamuso. Ukagenda inda yuzuye, Karo, tugende rero. Turagenda se utambaye tuza, Mukamuso? Umusentire wo mu modoka uzi ngo Oh. wagenda utayambaye? Se we. Tuzi ko imodoka ijanga kugenda iyo utarawufunga. Yese, sinari ndi no kubyibuka. Ntiyogenda ntiyava hano. Rero tugende. Yego, iyi modoka bayakiriza hewe? Sintagura kubona kiriya gipesu canditse ngo ugenda hagarara. Ntabwo ari igipesi, Mukamuso, aka ni akabuto ko kuyakiriza. Oh. Turura se. Bitayaka. Katugende tugere. Se Karo, reka nkubaze. Kumbwiye ngaceceka ngo mwaragiye, ngo muja kurya, kandi ko mfite amakuru y'uko byananiwe kubishyura, ngo babaye ibiryo by'umuntu. Ako Mukamuso, ni ukuri kw'Imana nje kakubwira. Twaragiye, tugeze, Mukamuso, turajya, tumaze kurya, Mukamuso, umuntu atari umuntu ushaka no kutuvugisha, bari batwishimiye, abazungu badukunde, bari guseka batwishimiye, yego. Kandi Mukamuso. nyine bari bari kubaseka kubera mwananirwa kuvugana nabo, babura n'ukuntu babishyura. Hoya da, Mukamuso. Kuri nje n'abanyamakuru ko Ntabwo ari ibyo. None. Ni ukuvuga ngo baratwishimiye, barangije baratureka turigenda tutanishyuye. Oya Karo, reka nkubwire ngo baroge guhamagara polisi ngo izibajane, noneho barareba babona muri indushyi, bati ubundi abangaba turwafungisha ngo bigende ute, barabihorera. Akoze Mukamuso. Kumva none erega inkuru ziri mu rusisiro. Aho ngizo nkuru muba mwazikuye ko twagiye turi batatu? Batatu. Izo nkuru. Erega n'inkuta zirareba kandi zirumva. Oya Mukamuso, jure ubu ngubu se twari twananiwe kwishyura ko twari dufite amafaranga yacu? Mwari muyafite nyine, munanirwa kwishyura. Ahubwo njyewe mfite amatsiko, mana, ndashonje, sinzi ibi bintu njyanyemo. Mukamuso. Reka nkitekera, ni ukuri. Akoze Mukamuso, igihe wari ibyo byo mu nzu ntiwonagira Niboneye ntiwonashaka no amateke, nakuye amateke kwa Alice, reka nkayateka. Oya ujureka nawe, Mukamuso, woje uhora urya ibiryo byo mu nkono, niyo mpamvu utanabyibuha, niyo mpamvu umuntu ahora agize ananutse ameze nk'inuza. Ariko se ya Karo, nawe uje ureka ibiryo tujya ni intungamubiri kurenza n'ibindi byo hanze. Oh, Yego nyine biba bigufasha kubirya mu masafuriya. Yego nyine ni intungamubiri, simbihakanye, Mukamuso. Ako sigihe wari twari izo ntungamubiri buri munsi titwoya tunanyuzamo tukaja no muri izi ntuza, muri resitora z'abazungu nazo tukagira nazo tukajyamo, tukumva ukuntu ibintu biba bimeze we. Erega izi resitorenti n'ubundi ziba zirimo ibintu nje. Tujye kureba, wenda dushobora no gusangamo ibintu dukeneye. Yego mukamuso, haba harimo ibintu bya kinyarwanda. Oh, yewe. Abantu bano barasirimutse, ujya usanga nohita mva mu masafuriya, tukajya tugura ibiryo byo Mukamuso, hanze. Ndakubwiye ngo njantu twagiye, twaragiye turya ibijumba, turya imyumbati, Uri sure? turya amasombe. Ni ukuri kw'Imana mukamuso, ahubwo navuze ati ahubwo turarwaye inzoka bitewe no kuvangavanga ibintu byose bya kinyarwanda byose Iyo byari bigize mutuzanira we. byari bihari. Komeza ko mujya mutuzirikana. Uyu urabizi ko twabihije, twagiye mu banga, ntitwari kubazanira. Ariko mwakoze ikintu kidakwiriye, Karori, tujye tuvugisha ukuri. Ikibazo cyawe rero nawe Oya Karo, muje murekinda, ni ukuri. Kindahiki. Se ko muje mubona amafaranga mugahinduka, iyo mwabonye amafaranga murahinduka, ukabona ntimushaka no kuvugisha umuntu, mwabaye nk'ibindi bintu dusiga kuriya. Ni ukuri ko Imana byari bigamije. Mukamuso, nta mafaranga twaba dufite ko ari abantu yaza abantu batatu, twari kubajana tugiye gukora iki koko? Ibihagije abantu batatu na batandatu byo baha. Oh, iyo migani yari iya kera mukamuso, reka ubu ibihagije umuntu umwe biba bihagije umuntu umwe, tukajya uvuga ngo byaba babiri, ngo byaba batahoya, ni iby'umuntu umwe aba ari iby'umuntu umwe. Inda nini ntiyuzura. Oya Karo, muja mugira umururumba, umuntu akibaza, ni ukuri. Oya nawe uje ngo reka. tushobora gusangira n'umuntu, none se ubwo mubisangiye wopfa? Si buri itajya kuri itari guhinduka we. Ko byakomeje gutukura, ko byabaye nk'amaraso. Aha ngaha. Byakomeje gutukura. Ibintu Ahubwo byakomeje ibintu gutukura. bya hano nabyo bija bitesha umuntu umutwe. Dore izindi modoka zose ziri kwigendera zitambuka, ariko twe ntibashaka ko Ubundi tugenda. ntiwogenda. Ntabwo wagenda mukamuso aha. Cyane. Ntibiba byemeye. Iyo harimo uriya mutuku w'amaraso, tuba wemerewe kugenda nyine, bisobanura amaraso, ugiye bakunyonga. Oh, ese nese ugenda bimeze ute? Ni ugutegereza hakazamo inuza icatsi kibisi. Oh, icyatsi kibisi nicyo gituma umuntu atagenda mbese. Niko mu mucaca niyo wogwa hasi Tureba se nta ko hahindutse kibazo. intuza icatsi. Baba bashatse kuvuga ko niyo wogwa hasi nyine Mbese ufite icatsi ikibazo. ni nko mu mucaca. Uramutse uguye mu mucaca ntaco waba nyine, ntiwogira Oya, ariko ntiwohungabana. nibyo. Umutuku rero ni intuza, ni ikimenyetso c'amaraso. Ntago wagenda mu mutuku, wumva bokunyonga, wokumirwa, ni ukuri. Kugira ngo se ni nakure we ugira ngo titugiye kuhagera. Ingo. Ni hariya imbere gutya. Abantu babaye abanyabwenge, ni ukuri Imana Yego muka yahaye abantu umuntu ubwenge, wowe ugacwa we. Umuntu turi abanyabwenge mukamusoni. Ndebera kugira ngo Turi abanyabwenge ukore abantu. ibintu, ubwire umuntu ngo hano nuhaguma barakuvusha amaraso, Ni hano ukuvuga nuhanyura kandi ntabwo umeze kandi neza. uku nguku baba baguhagaritse, abandi bo baba bari kugenda, ubwo abandi bo baba bafite ikimenyetso c'icyatsi, wowe ukaba utagenda ko abandi bari kugenda, nabi ikimenyetso cyabo kikaba umutuku, icayo bakakigira icatsi. Oya, biri mu Ni ibintu bwenge biri pe. mu bwenge pe. Ni ariko abazungu ni abahanga. Ni abahanga mukamusoni. Ni abahanga. Ni abahanga. Ariko sinsigaye mbona n'abana bacu basigaye bakora ibintu Tujubona no ku birenze. Maresitora yabo Hari umwana nabonye waturutse iwacu yakoze ngo inuze, ngo yakoze kompiyuta. Basha bakora ibintu mukamusoni, muze tuzi no ku maresitora yabo ugira ngo muja mugenda mukinjira. Ntabwo winjira. Ntiwinjira. Urira hanze. No uragenda uhagera haba hari icuma co hanze nyine kirimo umuzungu, ukaje uvuga ati nshaka iki, nshaka iki, nshaka iki, nshaka iki, sinza ubwo bafite computer ko agenda byandikamo, yorangiza ukazenguruka wagera nk'ari imbere mugahita muhura, agahita ibiryo, nawe ukagira ukamwishyura amafaranga, ukuntu ugahita wigendera. bisirimutse we. Waje kurira iwanyu, worira mu modoka, aho warira hose, nyine ntimubonana, ntimuvugana, icyo mukora ni ukuvugana gusa. Yego. Turabibona mukamuso. Ariko Mana yanjye. Nakubwiye ngo aha hantu Isi yateye imbere. Yego, isi yateye imbere Isi yateye mukamuso. imbere, Karo, ni ukuri. Cyane, isi yateye Ndabira imbere. nkumva ndanezerewe. Mukamuso. Karame. Ese turabona ko tuhageze? Siko yewe, ni mu baturanyi pe, uhasaba n'umunsi. Oya mukamuso, si ibintu byo ntakunda gusabiriza ibintu Si byose. ugusabiriza, ariko se no gusabiriza Oya iki? nawe ujujeka. Se niba ari hafi, niba ari hafi bivuze ko ntiwocika ni kukawusaba. waje gusaba ibintu Woshireka gukabiriza Oya, ibintu. nawe ujureka mukamuso. Uzamaze gusaba ko ntawo mfite. Ahubwo mva kubwire mukamuso, ibintu bya hano tubikunda, tuzuja tuza tuje kwirira hano. Yego, ko Mana Tujye hano ni ukongera kurya ibiryo tugende byo tuye mu isafuriya kuryama. kuri yatashye, dore namaze Ni ukuri gukora pe. agateka. Hano waje ateka nawe muri twebwe. Waracitse, sinokongera kuja nirirwa nkwese mu masafuriya. Mukamuso. Karame. Ubu turari ibi byuma, ni ibyo ugenda nyine ukavugana nabyo bikagira Ariko ni byiza. Ni byiza. Bambe birashimishije. Haro. Kubitaye impuhwe. Kubatita haro. Waramanza umanura ikirahure, Karo. Hajya bakimanurira hewe? Ukimanurira iburyo. Kandi wowe wicaye iburyo mukamuso. Ubwo rero ni ibumoso. Oh, okay. Haro mukamuso. Karame. Ubundi ushaka kurya iki? Nshaka agatoki karimo inyama zo mu nda. Umvaye muko mukamuso, nashaka agatoki karimo untuza utunyama two mu nda. Excuse me? What are you guys talking about? Mukamuso. Wati? Kumva ibintu ari kuvuga. Ese si Icyongereza ari kuvuga? Icyongereza, English. Ni English ari kuvuga nyine. Ese mukamusoko kubiza ari Icyongereza nzi? Ngaho nyagasani Karasi, nakubwiye ko nta kugiye kugenda ukanyicisha inzara. Itonda, ariko umva nyine wa mukobwa we, mukamuso nashaka agatoki karimo intuza, karimo inyama zo mu nda, nanjye nshaka amateke n'intuza n'ibijumba n'udushimbo, mushiho n'intuza n'agasombe. Oh my goodness, don't you guys speak English? Yego, se we mu Si umugore noneho bimeze Mukamuso. Ni ari kuvuga Icyongereza ndetse si umuzungu. Dore mukamuso, ahantu twagiye ubushize bari bafite akantu kakuma, tukaja tuvuga Ikinyarwanda, kakaja kubasobanurira mu Congereza ibintu turi kuvuga. None si nkozi bibi iyo dusubije nimba gahari. Umva ye mubyeyi, uwo dusubije ni ukuri tukava aha ngaha. Aho kuba mwe ntako mufite ko kuja tuvuga mu ntuza mu Kinyarwanda, namwe mukagira mukavuga. Ese si kakandi wanyeretse tukiri kwinjira? Wo tugiriye impuye ko mukamusoni agize yabyaye we. Ubu wongera impuye ko nabyaye impanga wowe, ko ndi kumva uri umubyeyi mugenzi wanjye, ukazana ibyo bijya umuntu akivira aha ngaha. Nese umuntu yabyaye wowe tumurebe ukamumenya we. Ahubwo umpereze n'agashyushyu kagize gakonje, dore hari izuba ryacanye. Agashushu. What? Agashushu. Inshyushyu, ibi ni ibiki? Mukamusoni bashaka kumva tugendere pe. Ko uyu mubyeyi oh, yari ko atubereye imfura mbi ni ukuri. Tasona. Umuntu agiye kwirirwa Kagira inzara afite umutima mubi ko amafaranga. katsindwa. Puh, urakazamba. Tugoye ruhagaze ameze nk'ubukene nibwo buzonga umuntu.